muri iki gicuku tariki ya 20 z'ukwezi kwa gatatu 2026 birahindutse mu misozi ya Fizi. Muri iki gicuku cyo kuri uyu wa gatanu ku itariki ya 20 mirwano ikomeje gufata indi ntera mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo, aho ingabo za leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Fardc zikomeje ibikorwa bya gisirikare bikomeye mu rwego rwo gusubiza inyuma no guca intege burundu imitwe yitwaje intwaro irimo M23 ndetse na twirwaneho. Iyi ni imirwano iri kubera cyane muri iki gicuku mu bice bya Fizi na Minembwe ndetse no ku murongo y'imbere y'urugamba. Biragaragara ko mu bice bya Kamanyora, Ruvunge na Sange hakomeje kugenda hagaragara infiltration y'abarwanyi batandukanye. Hariho niho habonetse ibikorwa byinshi bya troop movement na enforcement deployment ndetse n'ibikorwa bya tactical positioning ku ruhande zombi zihanganye. Mu masaha mu gitondo ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa gatatu 2026 nibwo hari hongeye kuba igikorwa gikomeye kiswe masse cylinder, aho rero abarwanyi 20 bo mu mutwe wa M23 natwirwaneho bishyikirije Fardc ndetse bazana n'intwaro zabo mu gace ka Mikenke. Aya makuru batanze niyo yafashije Fardc muri izo operation zikomeye. Abarwanyi bari bafite ibikoresho bya gisirikare birimo ibya ACTU rifle ndetse n'imbunda zo mu bwoko bwa AK-47 ndetse bikaba bigaragara ko bari biteguye. Ibiro bikaba byerekana ko bari bafite ubushobozi bwo gukora offensive operation, ariko bagahitamo kumanika amaboko kubera igabanuka rya combat moral ndetse n'ibibazo by'imibereho mibi mu mutwe barimo. Fardc yakiriye aba barwanyi ibinjiza mu buryo bwa disarme na demobilisation ndetse na reintegration, ibaha ubuvuzi bw'ibanze ndetse n'ibiribwa. Amakuru batanze niyo yatumye hongera ko operation ikomeye muri iki gicuku. Ku rundi ruhande amakuru y'ubutasi cyase military intelligence report iragaragaza ko mu gitondo cyo ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa gatatu 2026 agana saa 4:25 habonetse convoy zigizwe n'imodoka enye za gisirikare zari zitwaye abarwanye M23 bafite intwaro ziremereye ndetse n'imodoka ebyiri z'intambara zifite ubwirinzi bukomeye zo mu bwoko bwa armored vehicle zerekezaga ku mirongo y'imbere zinyuzi Kamanyora zerekeza mu cyerekezo cya Ruvunge ugana Sange. Ibiro bikaba byafashwe nka strategic reinforcement igamije kongera imbaraga, ibizatumye Fardc nayo itegambushi mu buryo budasanzwe. Mu gicuku Fardc nayo ntiyacitse intege, yakoze counter offensive deployment y'ingabo zidasanzwe, special force rapid reaction unit ndetse n'ibikoresho byo mu bwoko bwa heavy artillery birimo motors ndetse na long range fire support system. Ibiro bikaba byashyizwe ku mirongo y'imbere y'urugamba hagamijwe gukora area denial operation no kubuza umwanzi kwinjira mu bice bifite akamaro kanini mu bya gisirikare. Mu mujyi wa Bukavu nabwo hari ibikorwa by'iterambere birimo gushyira bijyanye rero no gusiga amarangi marking mu rwego rwo kugira ngo bongere urumuri muri uyu mujyi. Bijyanye n'amakuru akomeye y'ubutasahari aho bitangazwa hagiye gushyirwa n'amatara ku mihanda kugira ngo hatazagira abo ku ruhande rwa 23 binjirirwa n'abo kuri Fardc. Isesengura rya gisirikare rirekana ko Fardc iri gukoresha uburyo bwa multi-axis pressure strategy, aho bagaba ibitero ku mpande nyinshi simultaneous offensive kugira ngo bafatanye imbaraga umwanzi enemy fragmentation. Hari kandi gukoresha logistics reinforcement chain zitanga amasasi, ibiribwa n'ibikoresho ku ngabo ziri ku rugamba, bigatuma Fardc igumana operational sustainability. Nk'uko bigaragara ku bijyanye n'imbaraga z'umwanzi n'ubwo M23 igaragaza mobility advantage n'ubushobozi bwo kwimura ingabo vuba, rapid troop mobility igaragaramo ibibazo bya supply line distribution ndetse no kugabanuka ku bushake bwo kurwana
Raw Troops Moral nkuko bigaragazwa n'abarwanyi bakomeje kwitanga mu gicuku cyo ku itariki ya 20 z'ukwezi kwa gatatu 2026. Imirwanire cyakomeje mu buryo bwa sporadic engagement hamwe na interment artillery sharing, aho impande zombi ziri kugerageza kugenzura uduce tw'ingenzi. Fardc ikomeje gushyira imbere defensive fortification no gukaza forward operating bases mu gice twegereye imirongo y'imbere y'urugamba. Nkuko ro bigaragara ibi bikomeje kugenda biba mu gihe makuru akomeje kugenda agaruko cyane ajyanye n'u Rwanda ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibi bihagaze gute? Ni nyuma y'uko intumwa z'u Rwanda n'iza Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zemeranyije ku ngamba zifatika zigamije gukomeza gushyira mu bikorwa amasezerano y'amahoro ya Washington, nyuma yo kongera guhurira i Washington muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku wa kabiri ku itariki ya 17 z'ukwezi kwa gatatu. Ku wa gatatu biravugwa kandi ko aribwo hafashwe ingamba zikomeye. Itangazo rero ryasohowe n'ibihugu by'u Rwanda na Kongo na Leta Zunze Ubumwe za Amerika bavuze ko inama zabaye zasize impande zombi zemeranyije ku ngamba zifatika zigamije gukomeza gushyira mu bikorwa amasezerano muri Washington ari mu rwego rw'amasezerano agamije amahoro ndetse n'uburumbuke. Iryo tangazo risobanura ko Kigali na Kinshasa bemeranyije guhererekanya ingamba zihuriweho zigamije kugabanya umwuka mubi no guteza imbere intambwe igaragara ku butaka. Ni ingamba zirimo kwiyemeza gufata ibyemezo bifatika zo kubahana mu bijyanye n'ubusugire bw'igihugu n'imbibi zabyo, guteganya gukuraho ingamba z'ubwirinzi z'u Rwanda mu bice byagenwe biri ku butaka bwa Kongo, kongera ingufu kandi zigiye ntarengwa ngo Kongo ibe yasenye umutwe FDLR ndetse no kurinda abasivili. Itangazo rikomeza rivuga ko Kongo Kinshasa n'u Rwanda zongeye gushimangira ubushake bwabyo mu kubahiriza amasezerano Washington agamije kugera ku mahoro arambye n'uburumbuke mu karere. Ku itariki ya 27 Kamena 2025 twibutse ko nibwo ibihugu byombi byasinye amasezerano Washington mbere yo kwemezwa n'abaperezida b'ibi bihugu ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa 12 2025. Kigali na Kinshasa zongeye guhurira Washington mu gihe Amerika yeruka gufatira u Rwanda ibihano irushinja kuba rwarananiwe kubahiriza ibikubiye mu masezerano ya Washington. Ku mirongo y'imbere y'urugamba ho operasiyo zirakomeye. Roko informa zacu ziratubwira ko cyane n'ukuntu urugamba rufashe muri iki gice cya Uvira, ubona ko M23 ndetse na Fardc umwe asa n'ukwigunde cyane kuri coalition ya Fardc. Ubona ko hari ingamba ziri guhindurwa nyinshi cyane bijyanye na muvuma y'ingabo ziri kugaragara mu bice bigenzura, kuko hagaragara urujya n'uruza cyane ndetse rwo guhindura ibikoresho, kandi ubona ko bigenda byegerezwa ku mirongo y'imbere ku rugamba mu bice bisatira aho pozisiyo z'imbere zerekeza mu bice 23 igenzura birimo. Urabona ko hari igisa naho hari agahenge cyane ku buryo ubona ko bari kwigana cyane kuri operasiyo ishobora kuza gusa naho iri buhinduke bijyanye n'ibiri guhinduka ku mpande zombi. Ubona ko buri wese ari kwitegura, ariko ubona basa n'abagabanyije ibintu byo kubapiga cyangwa kurasana bikomeye. Niba usa naho bigerageje, kuko wazarenda uzi ko zikunze gusa naho zitangiza urugamba muri aka gace, ukaba ubona zisa naho imirongo y'imbere ku rugamba bahakize ingabo za Fardc Special Force ndetse n'ingabo z'u Burundi arizo ziri mu bice bisatiraho M23 iri ku buryo basa naho habaye ikibazo cya muri coalition y'uko wazarendo ikunze kugaba ibitero ihubutse cyane ndetse bitateguranywe na Fardc mu buryo bugaragara. Ariyo mpamvu basa n'abayikuye imirongo y'imbere ku rugamba mu buryo bwo kugira ngo idashoza imirwano batarakora plan y'intambara muri iki gice. Ubona ko hari ikintu Fardc iri gutegura gikomeye cyane bishobora kuza kubaho ndetse mu masaha ari imbere bijyanye na muvumo iri kugaragara mu ngabo ziri muri kino gice. Yego, kugeza ubu kubirebana wenda no kongera umubare w'abasirikare baba biyongereho nk'abangana gute bari muri izo operasiyo ugereranyije n'abari basanzwe bahagaze ku mirongo y'imbere y'urugamba? Ugereranyije n'abari ku mirongo y'imbere ku rugamba ku munsi w'ejo bari ingabo ubona ko zabarirwaga hejuru y'ibihumbi 4 kuri coalition ya Fardc, ariko ubu bamaze gusa naho wazarendo zarimo ziri ku mubare mwinshi wo hejuru cyane zasubiye inyuma
ndetse mu birometero bigera muri 4 uvuye imbere ku murongo wo ku rugamba, ku buryo ubona ko ingabo ziri imbere ari forces ziringaniye, ariko ubona ko zitoranyije cyane, bijyanye n'uko ubona ko bagiye bakora ikintu kimeze nk'amatsinda, ku buryo inyuma y'iyo force ya mbere ibanza ariho hari force isani irimo imbunda z'imisaza za tirari cyane, ku buryo ubona ko imbunda ziremereye cyane zagiye muri Uvira ndetse hafi y'umupaka akavimvira, tamenye impamvu zisa naho zasubiye inyuma kuri ubu rwego, kuko mu minsi ibiri ishize zari mu bice by'imbere ku rugamba cyane, aho wabonaga ko bari bafite kandi basinga bikomeye, unabona ko hari ikintu gishobora kuza guhinduka, ariko zasubijwe inyuma cyane mu buryo bwo kwanga ko ari igikosa rishobora kubera hano, bakaba batakariza ibikoresho kandi ubona ko bihenze, kuko ubu Fardc iri gukoresha intwaro zigezweho cyane ku buryo ubwo aribwo bwose batagira icyo bitwaza ko urugamba ari ikibazo kuri bo, bijyanye n'uburyo bafite ibikoresho bijyanye n'igihe. Yego, reka twerekeze mu Minembwe, aho mu 23 twirwanaho bigaruraga agace ka Mitamba. Bigaragara ko operasiyo zihari ku ruhande rwa Fardc n'ubu akigaragara neza ko ingabo zirimo gusa n'iziva mu bice za Baraka zongerwa cyane muri ibi bice, ku buryo ubona ko hari operasiyo zikomeye n'ubundi bari gutegura cyane, basa n'abanifashe mu buryo bwo kugaya ibitero bya buri munsi nk'uko byari bisanzwe, nyuma yo kugenda basa naho bagiye baraswaho cyane na M23 twirwanaho muri ibi bice. Akaba ari gutegurwa ikintu gikomeye cyane, ubona ko M23 yabibonye ndetse biri gukoresha ubutasi cyane bwa drone mu bice biri kugenzurwa na Fardc mu buryo bwo kumenya amakuru neza, kuko ubona ko hari ikikango ko bashobora kubagaho ibitero bikomeye cyane, ubona ko imbaraga nyinshi zari zisa naho bazishyize muri ibi bice bya Rusizi, ariko bikagaragara ko Fardc yabaye nk'aho yoroshya ndetse no kugira ikikango cyo kuba itagikoresha amadrone cyane muri ibi bice, ariko kugaragara amakuru ko hashobora kuba M23 twirwanaho muri igice cya Minembwe bashobora kuba barazanye ubwirinzi, ku buryo nta drone iri gupfa kujya gukorosingayo nk'uko bisanzwe, kuko bibaza impamvu iminsi igera muri 3 igiye gushira igikorwa kitabayeho, kandi ubundi ntabwo bajyaga batanga akagahenge ko kutaratwara drone muri ibi bice bya Minembwe. Ntabwo wamenya neza amakuru Fardc ari kwitera gukora iki, cyangwa kuba isa naho iri kugabanya ibintu bijyanye na operasiyo zaberaga mu Minembwe, ariko ubona ko n'ubundi imyiteguro bayirimo bijyanye n'iyongerwa ry'ingabo ziri kuzamuka cyane muri ibi bice, ubona ko hari ingabo nyinshi cyane cyane ndetse iz'igihugu cy'u Burundi, kuko nizo ziganje muri ibi bice bya Minembwe. Yego, kugeza ubu ku birebana na Mikenke ndetse n'ahandi hatandukanye, ho za ndege zarasaga zaba zaratuje Mutama? Yego, ubu ngubu tuvugana kuva ku munsi w'ejo ndetse n'uyu munsi ntabwo zigeze zigaragara, ndetse nta n'iziza gushaka amakuru. Ikigaragara mu bice biri kugenzurwa na Fardc ni urujya n'uruza cyane rw'ingabo ubona zigenda ziyongera, kandi ubona ko bafite ikintu gisa naho kiri gutegurwa ko ibi bitero isaha bishobora kuba, ndetse hakaba hanamenyekana amakuru neza kuko kutaza kwa drone ari ubwirinzi buhari, cyangwa se akaba ari imiteguro ya Fardc yaba ariyo yabikoze nkana, kugira ngo banze ise n'ashushanya neza urugamba uko rumeze, kuko ubona ko n'ubundi bari mu myiteguro muri aka kanya, basa naho bari bafite agahenge. Yego, Mutama, mbere yo kutujyana mu ntara Kivu y'Amajyaruguru, ndagira ngo tugaruke ku byatangajwe na Minisitiri Ambasaderi Olivier Jean Patrick Nduhungirehe, aho yerekanye uburyarya bw'amahanga ku ntambaro muri Kongo. Ubwo turagaruka noneho tujyana mu bice bitandukanye bya Nord Kivu, tubwira situation y'ibiri kuba ndetse n'uko umutekano uhagaze. Ni Minisitiri w'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane Ambasaderi Olivier Nduhungirehe yagaragaje ko umuryango mpuzamahanga ubogama kandi ukagira uburyarya bweruye uvuga ku ntambara yo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Yatanze ubutumwa nyuma y'aho ku itariki ya 11 z'ukwezi kwa gatatu 2026 ibihugu byinshi byiganjemo iby'Iburayi n'imiryango mpuzamahanga byagaragaje ko bibabajwe n'urupfu rw'umufaransa kazi Carole Bossete wiciwe mu gitero cya drone cyagabwe n'ingabo za Kongo Goma, ariko ntibikomoze kubakigabye. Minisitiri Nduhungirehe yagaragaje ko bitangaje ko kuba amahanga yarahagurukiye rimwe
akagereka iki gitero ku mpande zose zishyamiranye, akanasaba leta ya Kongo gushyiraho komisiyo ikora iperereza ryigenga kuri iki gitero kandi bizwi ko ingabo zayo arizo zakigabye. Yavuze ko umuryango mpuzamahanga utaje utunga urutoki leta ya Kongo iyo ikora ubugizi bwa nabi, kuko igihe cyose ingabo zayo zagabye ibitero bya drone ku banyamurenge muri komine Minembwe n'aho abandi basivili bahisemo guceceka. Minisitiri Njungire yatangaje ko n'igihe umuryango mpuzamahanga ugize icyo uvuga ku ngaruka z'ibikorwa by'ubugizi bwa nabi bwa leta ya Kongo aribwo usaba ko hashyirwaho komisiyo ikora iperereza ryigenga, ariko nta kindi ubugamije keretse gushyingura iyo dosiye. Yasobanuye ko nyuma y'igitero cya drone ciciwemo abaturage benshi muri centre ya Masisi tariki ya 3 z'ukwezi kwa Mutarama 2026 abandi benshi bagakomereka. Imisiyo y'amahoro y'umuryango w'abibumbye MONUSCO yasabye mu buryo bwo kwikiza ko hakorwa iperereza kugira ngo abakigabye bamenyekane babiryozwe, ariko ntibyigeze bikorwa. Ati birababaje kubona ko mu isi ya none bitakiri ihame ry'umuryango w'abibumbye cyangwa itegeko mpuzamahanga byatakaje agaciro, ahubwo n'ubuzima bw'abaturage bugatakara mu gihe inyungu zikomeye z'abanyamahanga zibangamirwa. Ni ibi rero yatangaje birebana n'ibiri kugenda biba. Mutama rero tujyane mu ntara Kivu y'Amajyaruguru, naho tubwire ibiri kuba aho bihagaze gute kugeza ubu. Kanerekeze muri uyu mujyi wa Goma cyane ukomeje kugenda garagaramo operasiyo cyane ku bana ba M23 ikomeye yo gutahura amakuru ku bakorana n'umutwe wa FDL ndetse na Fardc muri uyu mujyi. Ubona ko ari agace gasa naho karimo intasi zo ku rwego rwo hejuru zimazemo igihe uyu mujyi wafatwa, ndetse hakaba hari n'iziza ziyongeramo muri ibi bihe mu buryo bwo kugira ngo habeho guca intege M23. ari umugambi wateguwe na Fardc cyane, ubona ko wasa naho bibasiye uyu mujyi wa Goma, ariko ubona ko M23 iri kugenda yisahura amakuru atandukanye menshi agenda agaragara yaba mu baturage bo muri uyu mujyi, ndetse bigeze n'ubwo usanga ko batangiye no kwinjira cyane mu nzego zabo z'umutekano. ubona ko naho ubwabo harimo ikibazo ko ku munsi w'ejo hatahuyemo umusirikare mukuru cyane mu ngabo za M23 ndetse wabaga mu rwego rw'ubutasi. ubona ko yari n'ahantu h'ingenzi ndetse yari amaze igihe. n'uwita Majoro Musa John wamaze gusa nawe yatawe muri yombi ku munsi w'ejo, wagaragaraga ko ajyanye na operasiyo ku ruhande rwa Fardc. akaba ari umuntu wakoraga ku rwego rw'ubutasi wari uzwi neza ko hari amakuru akenewe cyane ku buryo ibyo yakoraga byose bamugenzaga, ndetse amaze n'igihe kinini cyane muri uru rwego akurikiranwa ariko mu buryo bw'ibanga. akaba ibimenyetso bimufata byarashyizwe ahagaragara ejo ku munsi w'ejo aribwo yatawe muri yombi. rero ni ikintu ubona ko gikomeye cyane kuri M23, uko amakuru hari n'uko harimo n'abo ku rwego rwa koroneli bashobora kuba baramenyekanye bakaba baragiye batabwa muri yombi ntibatangazwe, cyangwa se bakaba bagishakaho amakuru. ubona ko bitoroshye cyane mu bijyanye n'ubugambanyi cyane ku ruhande rwa M23. Reka dukomeze noneho tubwire Masisi wo bihagaze gute kugeza ubu bijyanye na operation. Masisi kiriyo nuko ubona ko coalition ya FDL iri muri ziriya nce za Gatoyi, ndetse urabona ko hari coalition nini cyane irimo gutegura ibitero n'amakuru afitwe na M23, kandi ubona ko yorganije ku buryo basabye na Musada cyane. ubu basa n'abari kugorwa n'ibikoresho bikomeye bijyanye n'amayira barimo kugira ngo ibikoresho bibanze kubageraho, ndetse byagaragaye ko bari gukoresha operasiyo yo kubijyana bakoresheje amaguru, bijyanye n'uko imihanda ari ikibazo muri iki gihe muri kariya gace. ariko ubona ko hari ikintu kiri gutegurwa cyane, kandi bafite umugambi w'uko bazaca mu nzira zishoboka zoroshye bijyanye n'uko bamaze gukurura amakuru ko M23 deployment zayo uburyo zihagaze, kandi ubona ko hariyo ibyuho binini cyane bitarimo kugenzurwa neza bijyanye n'umubare ingabo zifite za M23 muri kariya gace. rero ni coalition nini cyane yateguwe, ubona ko umunsi ishobora kugaba igitero ushobora
kugira ibice byinshi hitana nka kijya gihe cy'ubushize, kuko ubona ko hakomeje kugaragara ikibazo gikomeye kuri uru ruhande rwa M23 muri iki gice cya Masisiko. Deployment zari ari nkeya, kandi ubona ko kwa FDLR wazalendo na Fardc muri ibi bice basa naho bari kwiyungana imbaraga kugira ngo babashe kugira igikorwa gikomeye bakora, kandi bigarurire ibice n'ubundi ubona ko bahize ko batazapfa gutakaza iki gice cya Rubaye. Ubona ko bageze nk'intego kuri bo, kandi ari ikintu ubona ko Fardc ishobora kuba yarashyizemo amafaranga muri FDLR mu buryo bwo kugira ngo bakomeze gukora ibishoboka byose ku buryo kari agace katigera kabona umutekano, cyane ku ruhande rwa M23, uburyo bashobora kukigarura cyangwa se bakabahoza ku nkeke ihoraho y'urugamba rwa buri munsi nk'uko byari byifashe mu Sud Kivu. Nanga niko bashaka kuriremesha cyane ku ruhande rwa Fardc, ariyo mpamvu ubona ko hari imyiteguro ikomeye cyane yo kuzana intwaro zikomeye kuri uru ruhande, uretse kubona ko bigoye cyane kuzihageza bijyanye n'aho ziba zituruka za Kisangani ndetse no muri ziriya nce za Pene. Yego Mutama, reka tugushimire cyane, dusoreze ngaha. Yego murakoze cyane. Namwe banywanyi mudateba kubana natwe ngaha kuri Mbonesha kuri mwe Rugende bashyikiriza amakuru atosuye abarabana n'umutekano, politiki, ububanyi n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Reka tubashimire dukurikiye bwa mbere, cyone sabone ntuzongere gucika ukundi. Hasta la vista.